Imana iri kumwe n'abantu bayo. Iryo jambo turi buganire. Imana iri kumwe n'abantu bayo. Muvandimwe, ejo batuganira ijambo ryiza cyane. Batubwiye umucyo uvira abantu abari mu mwijima mubonye umucyo. Amen. Abari mu mwijima mubonye umucyo. Luka yaranditse mu gice cya mbere 73 niba niyeze aravuga ngo abari mu mwijima ngo babonye amahoro, babonye umucyo. Ngo nicyo gituma umuseke uzabatambikira, ngo abicaye mu gicucu cy'umwijima ngo bakavirwa n'umucyo. Imana ihimbaze. Umucyo yatubwiye umucyo ka Yesu Kristo. Yesu yaravuze ngo nishe niwe mucyo wenyine gusa, wenyine uvira hari umwijima. Kandi iyo abantu bari mu byaha baba bari mu mwijima ukomeye cyane, kuko zanumva ngo ari n'umugabo w'umunyamurenge wigeze kuvuga ataho pagani, burya muzamubareba neza ntibasha babona. Abasaza ntimuzamuzumva. Hari umugabo wabivuze aravuga ngo bashinze amacumu niba bari mu biraro, bashinga amacumu barimo baganira ati muramenya abapagani ntibasha babona aya macumu woyisokaho. Burya rero iyo umuntu ari mu mwijima ntaje abona, aba ari mu byaha. Amen. Iyo umuntu ari mu byaha aba ari mu mwijima. Wa kabiri yatubwiye abahanuzi bahanuye avuga n'icyatumye Yesu aza mu isi. Yesu yazanywe n'ibintu byinshi, ariko igikomeye kiruta ibindi yaje kuduheza ubugingo buhoraho. Amen. Amen. Igikomeye kiruta ibindi yaje kuduha ubugingo buhoraho. Yaravuze ngo ubu nibwo bugingo, nuko ngo bakumeye kandi ngo bakamenya n'uwatumye ari we Yesu Kristo. Abenshi twari bamuzi, ariko bamumenye ngo bakamwizera. Yabahaye ubutware bwo kwitwa abana b'Imana. Ubu turi abana b'Imana biciye muri Kristo Yesu wavutse akaza muri isi. Iyo turimo tuganira amakuru ya Noeli ni ukuvuka k'umwami wacu Yesu Kristo. Kandi muri uku kuvuka byivangitiranyijemo n'umwuka wera. Nubwo tutarahageza, ariko usanga kenshi umwuka wera aribwo buhanuzi bahanura, abahanuzi bagahanura ibuka ry'umwami wacu Yesu Kristo. Amen. Bagiye bahanura ni benshi cyangwa se ni bakeya. Ababyeyi bagiye bahanurirwa bakabwirwa amakuru y'umwana batwite ni bakeya, ariko uyu nguyu yahanuwe n'abahanuzi benshi cyane. Abwirwa amakuru y'uzavuka uwo ari we n'ubutware azoba afite n'uko azoba ateye. Kandi burya muzumva umuntu arimo abwiriza muri Noeli akavuga iby'umwuka, ntimukavuge ngo yatanganikiwe. N'umuririmbyi yarabiririmbye yaravuze ngo Yesu yavukiye i Betelehemu, bamuryamisha mu muburi w'inka, ngo ni umunyembabazi nyinshi cyane. Iverse ya kabiri ivuga gute? Yesu yacunguriye ku giti. Amen. Muri uku kuntu bizabimera byose, ibi bintu bitatu birasubekiranisha kandi birabana, bizabikora igihe kimwe. Iyo kigeze kigakora bikagaruka bikabana, ikicagera iki kigakora bikagaruka bikabana, ikicagera bikagaruka bikabana. Ariko ari umuntu umwe kandi ngize iminsi bibabwiye, Imana ni Imana imwe rukumbi yaremye ijuru n'isi. Amen. Kandi ndawuzi Imana yisanzeho yonyine mu bwami bwayo, ibaho mu buturo bwayo bwera mu ijuru, ariko mu mikorere ikora nicyo gituma izitandukanya, hakaba umwana hakabaho n'umwuka wera. Munumve neza kandi mwitahure. Nicyo gituma Pawulo yavuze iby'ubwiru bw'Imana ngo birakomeye. Imana kwerekana ngo ari umuntu bikamamazwa kuko ari Imana. Amen. Iby'ubwiru bw'Imana, ubwo bwiru bw'Imana rero buzabwumva n'abandi. Ababwumva nabuzuye umwuka wera w'Imana. Kubwira umuntu ngo umubyeyi yatwaye inda ngo y'umwuka ntiyobzuba, ariko twuzuye umwuka w'Imana
tubitahura kandi tukabyizera turanabishigikiye tubihagazeho kuko uyu mwana wavutse ari inda y'umwuka. Siko bimeze? Amen. Turabyizeye Imana ihimbaza. Amen. Kandi tubyizeye kuko ari ukuri kandi ni ko kuri. Abayisilamu ntibabyizeye ntibazabana kandi bazi ko turatubesha iyo twatuvuga bino bintu, ariko Imana ishimwe kuko tutababesiramu twizeye ubutatu bw'Imana. Amen. Ubutatu bw'Imana turabwizeye. Ubwo rero Imana ni Imana imwe ikorera mu mazina atatu, kandi muri aya mazina atatu iyakoramo mu gihe kimwe kije, igakora mu mwuka, igakora ku mwana, igakora mu mbaraga zo kurema. irema ariyo yonyine imbaraga zayo, irarema ikarema igashiraho ibikorwa byose mu buryo bwo gucungura. Ntiye kumanuka, ntibyari gukunda ngo imanuke Imana ngo ive mu ijuru, ntitwayibona, tuyibonye twopfa. Mose yigeze kwibona ngo umunsi umwe guhagaze mu bisate by'amabuye ngo abona hano mu irugu ryayo, abona igitangaza kitishigaragara ntijiboneka. Ariko rero ngo mu buryo bwose, nicyo gituma umwanditsi w'igitabo Pawulo yaranditse aravuga ngo igihe gikwiye kigeze, Imana ngo yohereze umwana wayo ngo aza kubyarwa n'umugore utwarwa n'amategeko kugira ngo acungure abatwarwa nayo bahinduke kuba abana b'Imana. Muvanga amina. Igihe ngo cyari gikwiriye, cyari kigeze, Imana ngo yohereze umwana wayo, ariko niyo ubwayo yari ihari, yari ikora, igakora iri mu ijuru. Ndaza kubabwira ukuntu izikora no mu buryo butangaje, ikavuka yamara igaserukira abantu kandi yavutse. Amen. Ndaza kubibabwira iryo jambo. Rero Imana yohereza umwana wayo, umwana wayo araza aravuka, umwuka nawo abaho mu buryo bwo kuturera no kutwigisha no kuduhugura no kutwereka Imana. Yesu Kristo kandi wagaruke mu shusho yayo yari ifite y'umwana. Oya, iravuga ati ngiye kuzobohereza umwuka rero azoza ababwira ibyo ntavuze n'ibyo ntabigishije, abibigisha ababwira, kandi uwo mwuka ni umwana. Amen. Imana ihimbaza. Hallelujah. Imana iri kumwe n'ubwoko bwayo, tubana nayo uko turi kumwe nayo kandi tugendana nayo. Icyo gikundira ukaba ari mu binembwe ko barayisenga kandi ko barumva bari presence, bari kumwe nayo. Abari hirya mu Buraya, muri Amerika, muri Oseya, ahantu hose bari kumwe nayo. Ni Imana izibonekera hose icyarimwe, itazivuga ngo irasinziriye, irahunikiye, iraryamye, ibihari igihe cyose, kandi bihorera imaso ku bw'itorero ryayo. Muvanga amina. Imana iri kumwe n'ubwoko bwayo, yabanye na Israheli mu shusho itagaragara kandi igaragara, itabonetse ishusho yabo. Igwana na Israheli bahagurutse mu Giputa, bwira Mose ngo zobana nawe, komera kandi shika ndi kumwe nawe. Mose ngo yageze agenda akabwira abantu, akababwira ati Imana iravuze kandi Imana ikaba iri kumwe nawe. Rimwe na rimwe ngo bakora ibyaha, ikimuka igahagarara ngo bakujya imusozi, ngo bakabona inkingi y'igicu irahagaze, bakamenya kuko batari kumwe n'Imana, bakarindagira, bamara kwihana bakabona cyane inkingi y'igicu iragarutse, yamara kugaruka igahagarara hagati muri bo, bakavuga ngo Imana ishimwe. Ikabwira Mose ngo Mose bwira Israheli ngo bahaguruke tugende, ngo bagahaguruka bakagenda. Imana ngo iri kumwe nabo. N'Imana izikwana n'abantu kandi iratuzi, izi ibitekerezo byacu, izi uko twibwira, izi imijyanire yacu, izi imihagurukire yacu, izi uko umuntu adatekereza, nuko yibwiye ukunje kumenya ibyo uyu mugabo arimo atekereza. Ariko Imana zimenya umutima wiwe. Dawidi yaranditse Zaburi y'17 aravuga ngo Uwiteka yaratase ndyamye mu buriri bwaje, ngo asanga umutima wanjye uri guhimbaza Imana. N'abavandimwe, Imana iratuzi,
kandi zigendana natwe. Hari igihe abantu baza biheba bakavuga ngo Imana turi kumwe nabo igihe bagize ibibazo bikomeye, ariko icyo ashatse kubabwira cyane Bibiliya ivuga ngo bageze mu butayu baragandika, umwami Baraki ahamagara Baramu, aramubwira ngo Baramu ngwino uza kuvumira ubwoko bwa Isiraheli, aramubwira ngo ngwino kuvuma ubwoko bwa Isiraheli, ngo aramusana, ariko ngo Baramu aramubwira ngo Imana imuciye mu kanwa, icyo nicyo nibuvuge. Amen. Bahagarara ku musozi ngo arabitegera, ngo bari bameze kwa kuri ku musenyi wo ku nyanja, ngo atangira ngo gusenga ashaka ngo kubavuma, niko Baraki yari yamubwiye, ariko ngo Baramu bari gusenga aravuga ngo n'ubwoko bw'Imana. Amen. Aravuga ngo si Imana yavuze, ninde utovuga? Imana ivuze, ninde warikoba mu gukora? Aravuga ngo ndabareba ngo nkabona ngo ubabuzemo ngo ameze kwa kundi kwitare ngore ngo ibuze ngo mushana. Aravuga ngo se ngo ninde wayivumbura intare ngore ngwijyamye ngo mushana ngo ninde wavumbura? Yaparangiza. Aravuga ngo ndamwitegereza hari bugufi, ariko ngo inyenyeri zakomoka ngo muri Yakobo. Amen. Mbisagisa ikike zose zimowa ko ndareba kabona ngo inyenyeri izokomoka mu rusharo rwa Yakobo ngo azagiza ikiko zose ngo zimowa. Yariko arangiza Yesu Kristo ngo ajyanye muri Isiraheli, anyibutsa ijambo Yakobo ngo yabonye ariko araga ubwoko bwa Isiraheli, ariko ahamagara abana biwe aramubwira ngo Rubeni we uri fure yanje uro kuzara kwanje kwatangiriyeho, ariko ngo tuzahama hamwe urika kurya ngo kw'amazi ngo yo mu gishanga amagara Simiyoni na Lewi arababwira ngo mwebwe intwaro zanyu ngo n'urugomo ngo kuko ngo mwatemye inkibisi, arababwira ngo mwebwe mu mutima wanjye ngo tuzobishimira, ngo kandi mu mutima wanjye ngo tukabane nawe ngo mu nama zanyu z'urugomo, ngo kuko ngo mwakoze igitangaza mwikazamariza ngo muziteme ibisi, ngo umutima wanjye ngo tuzabana. Ahamagara Yuda aramubwira ngo mwana waje Yuda urazamutse. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Aramubwira ngo mwana waje Yuda bavandi mu bana bawe cyangwa se muko twitwara Imana isimenye imitekerereze uko umuntu akunda Imana. Aramubwira ngo Yuda mwana waje urazamutse ngumeze haleluya, ngo ni ubwami ngo tizova kuri wewe ubwiye nyirayo ataraza, inyenyeri izokomoka muri wewe. Yerko bahanurira ababwira bizabaho Imana iyo kumwe n'abantu bayo. Amen. Ubuhanuzi bahanura ivuka rya Yesu, bamare guhanura ivuka rya Yesu, baramubona hasi imyaka myinshi cyane, kandi baza kumuhanura bagasana bariko bamurangiza ejo, ariko gakumba imyaka 1000 ngo ni nk'umunsi umwe kuri imyaka 1000 kuri twebwe ni nk'umunsi umwe kuri Imana, ngo aramurangiza imyaka 100 irashira. Yesu Kristo ataravuka duhawe umwana w'umuntu. Murumva iryo jambo kuvuga ngo duhawe umwana w'umuntu, ngo ubutware ngo buzoba kuri we, ngo azaba umushana Imana ikomeye. Amen. Yesu yaje abo gukora byinshi kandi azabona bikora kuba mufite mubona ukuguku. Hari abantu batagira umushana kandi batuyeho bazabagenda kwabo bonyine gusa. Mu bihugu biriya bikize cyangwa se mu mahanga umuntu azagenda akishyura undi amafaranga kugira ngo amubere umushana, ariko kubera batagira badafite Yesu umushana usutigisha akagira mu mutima akakubwira ngo ibukora si ibukora nisho ibukora watunganije, ariko igihe umutima wawe uzokubwira kuko ukiranuka muri ibi ngibi uzomenye kuko ukiranuka, kuko umutima wawe tuzuguhisha, umutima tuzuguhisha habe n'umusu umuto. Iyo ukoze nawe mutuzi kubwira ngo ukoze nawe, wakora neza umutima ukakubwira ngo nakoze neza nakoresha. Ni umushana ukomeye.
Imana iri kumwe natwe, Imana isigendana natwe, Imana ibana n'abantu bayo. Iyo dufite ibibazo igihe cyose Imana iri kumwe natwe, kandi rimwe ntisigaragara tubona yibona, ariko ibiri kumwe natwe ibihe cyose, kandi zitubwira ngo humura, we gutinya, wicika intege, humura ndi kumwe nawe. N'ubu ni kwijwi ry'Imana rivuga, ni kwijwi rivuga, niko yabwiye Mariya. Marayika Gaburiyeli baramubwiye, bamubwira ngo urahiriwe Mariya, mwami. Amen. Urahiriwe. Ariko Mariya yari umukobwa w'umwana. Aramubwira ngo urahiriwe Mariya. Iryo jambo guhirwa gusa ni ikintu gikomeye. Uvuze ukabwirwa n'Imana ngo urahiriwe, kandi Mariya aramubwira ngo urahiriwe, ugiye gusama inda, kandi uzobyara umwana w'umuhungu, uzamwite Yesu. Azaba umutware ukomeye, azaba ukomeye cyane, kandi mu bwami bwiwe uzoba kubituje. Ariko kandi Mariya ntiyabisumvise, yariko nabitekereza ngo yumve, ngo bitahure, yumve mu mutima wiwe, kuko bigezemo ntabisobanukirwe. Icyo gihe ngo yarakowe n'umugabo witwa Yosefu. Yosefu nawe ngo amenya kuko Mariya ngo atwite, ngo amare yinjira mu mutima ngo kumubera, kuko ngo yaramukiranutse, kugira ngo mwandagaze. Rimwe na rimwe kera iyo bakoranuraga iwacu hagaze haku umugabo hagaze amutuka kuja gukwa, akajanika yashika agafomora agakwa, yamara gukwa haje gukoranura. Iyo bakoranuraga batumvikana, bagize batuma abana, kandi abagabo bibirana b'abasinzi bakabasira, akabaha inzoga, akagenda mu rwuri agakubita inka, akayirukwankana akayijana. Niko bagize aho bigenza. Nta mugabo w'imfura wageze agakubita inka mu buryo butandukanye bwo ngo bamutume nka wa mugabo batumye kuja gukoya. Yusufu ngo bari kubimenya, ngo abona Mariya ngo aratwite, ngo amare kubimenya uko yatwite, yibaza mu mutima icyo gukora. Aravuga ati noneho rero abubuga murazi, kuko iyo bakoye ubu nyine bagira message bandikirana, amayinite boherezanya. Aravuga ati ibyo ngibyo ngiye kubikata, n'amakuta utazongera kandi kumuvugisha, kandi ubenge guhishwa. Ariko ngo mareka Imana ngo araza aramubwira ngo Yusufu ngo wibenga umugeni wawe, kuko ngo indafite ari iki, ari umuka. Iyi ndafite ngo ari umuka. Marayika so kandi abonekera Mariya, aramubwira ngo witinya, urahiriwe, ndore ndufite ngo ni umuka. Mariya ngo aratekereza, aravuga ati se ibi bintu bizoshoboka gute je utagira umugabo? Aramubwira ngo indufite ni umuka, kandi ndore umuka w'Imana ngo azakuzaho, n'Imana ngo azakubundikira. Uzosuke n'icyo muri kati kibazomenya kutwite, uzoca amaseri kibazomenya, kuko indufite ngo ari umuka. Bibiri ivuga ngo barahaguruka, itegeko ngo ryasohoka kwa Kaisari, baravuga ngo baje kwiyandikisha bose. Itegeko riravuga ngo baje kwiyandikisha, kandi kubarura umuntu aravuga tungi wawe. Nibuto ibuvira ni mu bibokoboko neza kwa muganga, niho uja kwiyandikishiriza mu lokalite yiwawe. Abandi baje mu bibanga, abandi baje mu bishongo, abandi baje mu hagati, hari abandi baje mu minero. Waba ufite akazi buvira itabi iwanyu, uje muri vile iwanyu. Barahaguruka ngo baragenda. Mariya nawe yaratwite, kandi ngo bushari bugoye cyane. Ahaguruka bagenda ngo bagiye kubera itegeko ryari rihari, baje kwiyandikisha i Betelehemu. Baragenda, Bibiri ivuga ngo bamaze gushikayo basanga ngo amacumbi yuzuye, aho baryamaga huzuye, abashitsi ni benshi.
bashakisha aho bari buryame barahabura. Bibiliya ivuga ngo baja hehe? Baja mu kiraro c'inka. Nuba abantu benshi amacumbi yarabuze. Umwami Yesu yovuke amacumbi yarabuze. Bashizemo iki? Bashizemo abana babo, abandi bashizemo abadamu babo, abandi bashizemo abagabo babo, abandi bashizemo ubutunzi bwabo, abandi bashizemo iki. Umwami Yesu aburicyumbi. Ariko uyu munsi wa none icyo ngusaba ni ukugira ngo ubone umwami wawe icyumbi aho ari buvuke. Amen. Icyo ngusaba kuri none ni ukugira ngo ushakire umwami icyumbi aho ari buvukire mu munsi wa none. Umwami yaje ari buvuke muri wewe, ariko igisabwe niki ni ukugurura umutima wawe kugira ngo uvukiremo. Kandi nta kindi bisabye iki, n'ikintu gitoya, n'ikintu gitoya, ni uguca bugufi no kumwemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Ni uguca bugufi no kumwemera Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza. Wamara kumwemera icumi rikaba rirabonetse. Benshi icumi ryarabuze bitewe n'iki, nuko nta gaciro bafite bahaye Imana hagati muri bo. Nta gaciro bafite bahaye Umwami. Abanyabwenge nabo ngo babonye ibintu bidasanzwe, ngo babonye inyenyeri idasanzwe. Aba banyabwenge nabo ngo bari bagize gute? Bari bagize ibintu by'inyenyeri, kandi bari bazama inyenyeri zose zo kwijuru, bakamenya ubwoko bwazo. Babona inyenyeri idasanzwe, kandi ubwenge bwabo babwira kuko ari cy'abantu. Baragenda kubaza ku mwami, baramubaza ati ese hari umwami wavutse muri kino gihugu? Ko twabonye inyenyeri iranga kuko hari umwami wavutse muri kino gihugu. Umwami nawe ngo arahaguruka ngo arikanga cyane, bimufata mu mutima biramukanga, ngo bari kwikanga. Arabaza ati ese uwo mwami yavugiye mumanuke muri Betelehemu, nimwamubona naje muzogere gute? Muzoze mubwiye. Abanyabwenge ngo bagisohoka ibwami ngo bahita babona ya nyenyeri ngo irasohotse, ngo bayibone umutima wabo uranezerwa cyane. Igenda ngo ibarongora bukebuke, bagenda bayikurikira inyenyeri, bagenda bayikurikira. Bari bayizi, bariko bayibona, bakabona n'inyenyeri idasanzwe itarabayeho mu kirere, ariko icyo gihe. Kandi iyo nyenyeri yari umwuka wera w'Imana wayoboraga intumwa aho umwami Yesu Kristo yagize gute? Yavukiye. Iyo nyenyeri yari umushorera mubarongora, akabashana, akabagezaho umwami Yesu yagize gute? Yavukiye. Baragenda bamaze gushika, Bibiliya ivuga ngo basanga aho umwana ngo aryamye mu muvure wiwe. Ijambo rya mbere bakoze niki? Ngo baramuramya. Amen. Yesu ni umwana. Ubwami bwe butamije kera. Ngo baramuramya, ngo bamare kumuramya, ngo bakora mu mutuku, ngo batanga ifeza n'izahabu baramutura. Ariko ngo umwuka ngo bari bagiye gusubira, arababwira ati muramenye, mwe guca muri Mose ku mwami Herode, mwe guca kwa Herode, nimugire gute? Mugende mucimbe inzira museruka iyo musha, ariko mudaciye kwa Herode. Mariya na Yusufu nabo ngo bari bakiri aho ngaho muri icyo kiraro, bari aho ngaho bategereje. Mu ijoro marayika w'Umwami ngo araza aramubonekera. Bwana Yesu asifiwe. Aramubonekera, marayika w'Umwami aramubonekera, aramubwira ngo Yusufu ati haguruka, kuko Herode ngo agenza umwana. Ariko haguruka ugende ushe mu gihugu cyo mu gitaka, zokubwira igihe uzogarukira, igihe uzogarukira icyo gihe zokubwira, ugende ushe mu gihugu. Herode namara gupfa, kuko ashaka gupfa, namara gupfa zakubwira wongere kandi ugaruke. Twasomye ijambo ry'Imana ryatubwiye babungeri nabo ngo barimo baragira umukumbi wabo, ngo babone umuco mwinshi cyane ubatunguye ubamurikira, ngo bagire ubwoba bwinshi. Ariko ngo marayika avugira muri iyo muco, arababwira ngo mwitinya. Amen. Musiogope, maana ninawaletea habari njema ya furaha. Mwokozi Yesu amezaliwa. Haleluya. Musiogope, musitishwe
ninawaletea habari njema ya furaha, amakuru meza y'ibyishimo mu murwa wa Dawidi, umukiza ngo yatuvukiye, umwami w'amahoro. Bwana Yesu asifiwe. Ngo baramanuka bagenda bihuta, ngo bafite ibyishimo, ngo bari gushika, ngo basanga mu mukiza yavutse, umwami Yesu yavutse. Amen. Mwebwe hari inkuru y'ibyishimo y'umunezero y'umunsi wa none, ibabwira ko umukiza yavutse, umwami w'amahoro yavutse, Yesu yavutse. Byahanuwe n'umuhanuzi Yesaya, byasohoye bivuga kuko umukiza muri Betelehemu. Yewe Betelehemu, turi mutoya kuko umukiza azavukira muri uwo murwa. Mwe gutinya kandi mwe gukuka umutima, Imana iri kumwe natwe. Rimwe na rimwe abantu bazabacika intege, bakihebura, ntibamenye ibintu ari byo, ariko umukiza yatuvukiye. Igisabwe ni iki? Ari kumwe natwe, ni ukumwakira mu ijuru. Ngo ziravuga, abamarayika ngo baririmba, ngo bavuga ngo icyubahiro ngo kibe icy'Uwiteka. Kandi ngo abamarayika bari kumwe, ngo n'amarayika uwo marayika ubu yongeye kurangirizaho abamarayika benshi ngo bari kumwe na marayika kuko ijambo ry'Imana ryatubwiye marayika. Wumve Yesu yavutse, kandi Bibiliya ijambo ry'Imana ritubwira ngo marayika uwo yari Yesu wari waje wenyine ubwiwe, araza aza gushengerera aho umwami Yesu yavutse, ngo hari kumwe na marayika marayika wari yaje, kandi Yesu kandi yari kumwe nawe, yari yavutse kandi yari kumwe n'abandi bamarayika, kandi yari mu ijuru. Ariko reba ibindi ko biba, bariko bahimbaza basingiza bavuga ngo mu ijuru icyubahiro kibe no mu isi amahoro, kuba yishimira. Ubu rero ni intsinzi yacu kuko umwami Yesu yavutse kandi ari kumwe natwe kandi agendana natwe. Urashobora kwibaza ukavuga ngo ese ari hehe, yavukiye hehe? Ariko turi kumwe nawe, tugendana nawe. Israeli bariko bamubona aho bari baryamye ngo muri cya kibaya kirimo, bariko bamubona, ariko umuhanuzi ngo aze kubirangiza ngo abona ngo aramuzi, ameze kakwa kuri karengoro ibunze bw'umushangashanga. Ninde wevuga azagendana natwe, n'umurizi wacu azajyamana natwe, azagendana natwe, tuzaturira moto tugataha turi kumwe nawe. N'ubu twarazaye, yasigaranye n'abana, tuzana nawe, turi kumwe nawe, tuzobana nawe, tujane nawe ikuzimu, tuzukane nawe, atuzamure mu bwami bw'Imana, tujane mu ijuru. Amen. Turi kumwe nawe mu buryo bw'umwuka, turi kumwe nawe mu buryo bw'umwuka, kandi tugendana nawe mu buryo bw'umwuka. Pawulo yaravuze ngo yaratuzuye, ngo atuzurana nawe, ngo mu buryo bw'umwuka, ngo aratujana, ngo atwicaza mu ijuru. N'ubu turi mu ijuru. Uzi ko abera b'Imana baba mu ijuru? Abera b'Imana baba mu ijuru. Yarabatoranyije ko kera ifatwa z'isitara, aratuzura, ngo tuzurane nawe, atwicaza mu ijuru mu buryo bw'umwuka. Turi kumwe nawe, tugendana nawe, n'ubu turi kumwe nawe. Mumwakire, ni Imanueli, Imana iri kumwe natwe. Nuzoza uryama, naho uzoja ku isoko, uzoja ku isoko gutya, uzuvuga uri kumwe nawe. Nuryama uzuvuga uri kumwe nawe. Imana haza gusa, hazaduhana. Niko yabwiye Yoshua, aramubwira ngo Yoshua, ngo komera ushikame papa, kandi ngo tukuke umutima, ntugire ikibazo, kuko nabanye na Mose niko nzobana nawe, ukomeye nzabana nawe. Turi kumwe nawe, ni Imanueli, Imana iri kumwe natwe. Imana dufashe kandi Imana tuganze. Amen.